neza mwese mukomeje kurikira BTN TV muri aya masaha inumwanya tubagezaho amakuru yaranze icyumweru na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Ntwari Tresor ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze ikaze makuru ku buryo burambuye reka mbibutse ko aya makuru ari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda. Muri iki cyumweru dusoje inyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame bakingiwe icyorezo cya COVID-19. Hari ku munsi wa gatandatu u Rwanda rutangiye kumugaragaro ibikorwa byo gukingira iki cyorezo gikomeje gusubiza ubuzima bw'igihugu inyuma. Ku manywa yo kuwa kane nibwo Perezida Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame bakingiwe COVID-19. Ni igikorwa cyabereye ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal ku Kacyiru mu mujyi wa Kigali. Umukuru w'igihugu yahawe uru rukingo hashize iminsi itandatu u Rwanda rutangiye gukingira, ndetse Minisitiri w'Ubuzima Dr. Ngamije Daniel ni umwe mu bayobozi bari bahari ubwo Perezida Paul Kagame yakingirwaga. Ku wa gatatu werurwe uyu mwaka turimo 2021 ubwo inkingo zageraga i Kigali, Perezida Paul Kagame yagaragaje ko ari intambwe itewe kuba u Rwanda na Afurika muri rusange bigiye gukingira abaturage babyo. Umukuru w'igihugu cyo kimwe n'abandi bakingiwe COVID-19 bagomba guhabwa urukingo inshuro ebyiri, ni ukuvuga ko nyuma y'ibyumweru bine bazahabwa urundi rukingo. Mu yandi makuru yaranze icyumweru, nyuma y'uko Paul Rusesabagina hatangaje ko akeneye amezi atandatu yo gutegura urubanza, aho yanavuze ko atahawe uburenganzira bwo gushaka umwunganizi yihitiyemo gusa bikaza guterwa utwatsi n'urukiko, yatangaje ko nta butabera ategereje ku rukiko, ndetse atangaza ko ahagaritse urubanza ni mu gihe Nsabimana Kariste Sankara we yemeye ibyaha byose aregwa. Ibarushimuhe bihoye iki Kevin Christian niwe wateguye iyi nkuru ku buryo burambuye. Kuri uyu munsi Paul Rusesabagina wagaragaye mu rukiko yunganiwe na Maitre Rudakemwa yagaragaje imbogamizi yo kuba atariga neza ku rubanza rwe, ndetse no kuba nta bikoresho yahawe birimo imashini, agaragaza n'imbogamizi yo kuba abavoka yahisemo baturutse hanze barangiwe kwemerwa ko bamwunganira agahitirwamo abandi. Ati kuki mutamu uburenganzira na nashaka ngatumira n'umwunganizi uturutse mu ijuru, kuko nahisemo n'abandi bavoka bandi aribo ba Kate Gibson, aribo ba La Rochelle, aribo ba Marina Peter Sharis. Abo bose nabo nabahisemo. Sinumva rero impamvu jyewe ari jyewe jyenyine wabo wa mbere hano muri kino gihugu uburanirwa n'abavoka limite, bambwira bati ugomba guhitamo ariko wanze ukunze urahitamo muri twebwe. Icyo nicyo gisubizo mufite, nicyo batoniye yabahaye, nuko ngomba guhitamo mu bavoka kandi abavoka ba hano gusa. Sinumva rero impamvu umuntu ataburanirwa atafunganirwa n'umwavoka uwo ari we wese yihitiyemo, ndetse byanashoboka ashobore no gutumira n'uwo mu ijuru rukwapa abakaza akamuburanira. Murakoze. Kuko iyo n'uwo mu ijuru utamutumyeho nimba ari wo wabona ngo ikibazo n'uwo ukigezaho ngira ngo n'uwo ku isi baramwanze nyuma yo gusaba yuko yahabwa amezi atandatu yo kwiga ku rubanza rwe, ubushinjacyaha bwabiteye utwatsi buvuga ko Rusesabagina n'abamwunganira bari gushaka gutinza urubanza, buvuga ko ubusabe bwabo nta shingiro bufite, ndetse ngo nta kuntu kwiregura ko umuntu umwe kwatinza urubanza ruregwamo abandi bagenzi be 20 bene aka kageni. Ku mbogamizi Rusesabagina yagaragaje kuba adafite dosiye akabisabira iki gihe, ubushinjacyaha bwavuze ko urubanza rumaze amezi ane rutangiye butuyumvisha ukuntu Rusesabagina avuga ko adafite dosiye agasaba amezi atandatu yo kuyitegura, nyuma yo kwiherera urukiko rukagenzura ibyo Rusesabagina yireguyeho avuga ko asaba igihe cyo gutegura dosiye cy'amezi atandatu, akaba anakeneye ibikoresho birimo imashini, ndetse no kuba atarahawe abunganizi yiyitiyemo, urukiko rwanzuye ko nta shingiro bifite, maze Rusesabagina atera urutoki hejuru ati njye nikuye mu rubanza. Okay, hari Rusesabagina ndabona azamura waza hano ugafata ijambo nimba hari icyo ushaka kuvuga, mwe mwihanganye gato twumve Rusesabagina. Turabona yazamuye ashaka kugira icyo avuga.
Murakoze cyane Monsieur le Président kuba mwongeye kumva nanone ijambo. Nagira ngo mbwire urukiko n'ubucamanza yuko kubera uburenganzira bwanjye bw'ibanze bwo kwiregura no kugira uburenganzira ku rubanza ruboneye urukiko rwanze kubwubahiriza. Kuba rero uburenganzira bwanjye bwanze kubahirizwa, nagira ngo menyeshe urukiko ko nta butabera na bumwe ntegereje hano, bityo abamenyi mbamenyesha yuko ntazongera kwitabira urubanza rwanjye ruhagaritse. Murakoze. Maître Rudakema, ndabikwandikire njyewe nka wunganira Col Rusesabagina, ubwo ibyo avuze nanjye ndabishyigikiye nta kindi narenzaho. Urakoze. Nsabimana Karix Arias Sankara nawe wari wumviswe muri uru rukiko aho yari yunganiwe na Maître Nkundabarashi Moise, yakomeje kwiregura ku byaha byose aregwa aho yabyemeye, atangaza ko Perezida wa Zambia Edgar Lungu nawe ari mu babateraga inkunga. Ibarushimwe Bihoyiki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Economic Policy Research Network EPRN ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi gifasha ababyifuza ibi bikurikira: kubahuza n'izindi nzobere bakungurana ibitekerezo ku bijyanye na politiki z'ubukungu, ubushakashatsi ndetse na consultance, kubongerera ubumenyi binyuze mu mahugurwa, gufasha abakora ubushakashatsi bagahabwa ababafasha mu kunoza ubushakashatsi bwabo mentorship, ndetse no kubafasha gukora publications. Kubifuza ko abanyamuryango ba EPRN mwasura urubuga rwacu y3@eprnrwanda.org. Ku bindi bisobanuro hamagara kuri 0788 35 76 48 cyangwa 0788 30 51 42. Mushobora kudusura kandi aho dukorera mu nyubako za Kaminuza y'u Rwanda i Gikondo mu mujyi wa Kigali. EPRN, uruhare rw'ubushakashatsi mu kubaka u Rwanda. Alarms Show. Ngaha aho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo, maze ukicara wizeye ko utunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka uhakure table a manje, utubati, ameza, byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusure, icyonzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utahana. Ntiwikange ngo nta mikoro, kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Muzakarasira rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose abona akanyamuneza, ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayita arashaka kumvira iki kinyobwa, niba uyu mugabo yakivugira ijambo. Iyi ni ikosora nkanjye nkaba umuhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkundamahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bagane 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 ibyo yose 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 kabisa. Kosora ni ya mbere. Mama ye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology.
bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma ubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorera abandi ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri ubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 4073 57 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rego ishami rya Remera arakoze mugenzi wacu Kevin Christian muri iki cyumweru kandi twabagejejeho inkuru y'umuturage witwa Uwera Nadine uyutuye mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge uvuze ko yakorewe akarengane n'ubuyobozi bw'akagara gasenyerwa inzu ngo kandi mu gihe yayiguraga baramusinyiye ku masezerano y'ubugure Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge wa Kigali Niyibizi Jean Claude yavuze ko uyu muturage yaguze inzu ngo agashaka kuyongera ingano ikaza gusenywa mu kajagari Janvier Kamanzi Semigabo niwe wateguye iyi nkuru ku buryo burambuye Ngiye ndavugisha ukuri turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba ntabwo muvumba nta purampa ariko baramurenganyije yatanzaye agira ngo yiteze imbere None baje kumuhohotera. Mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali havuga inkuru y'umuturage witwa Uwera Nadine uvuga ko inkunga yo kwiteza imbere yahawe abagore nabo yamugezeho kandi akayikoresha neza akabasha kuyibyazamo inzu iciriritse yaguze ndetse ngo n'ubuyobozi bukanamusinyira ubwo yakoraga amasezerano y'ubugure nyuma ngo ikaza gusenywa ibintu avuga ko ari akarengane yakorewe n'ubuyobozi. Nitwa Uwera Nadine. Ntuye mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali umudugudu wa Ruhuye njyewe ndi umuntu baje gufasha bamuha amafaranga 150,000 muri ba badamu bahaga amafaranga ubwo ayo mafaranga nayakoresheje neza nshingamo na depo y'amakara amafaranga nyakoresha neza aza kunguka nkuramo 1,300,000 1,300,000 naje kugurira umuntu wari waguze akazu nawe arakagurisha k'amabati 5 nkagura 1,300,000 uwa mbere yarakaguze arakagurisha wa kabiri akagura akagurisha nanjye nkagura ndi umuntu wa gatatu ako kazu rero kari kahamaze umwaka unarenga ndangije mbwira abayobozi ati rero nimuze munsinyire ngo reka reha kazu nanjye nera imbere nk'abadamu abayobozi b'umudugudu baraje baransinyira bamaje kunsinyira haciyeho misi batanze akajagari akazu kanjye nanjye havamo umudamu umwe arakohereza ku karere baravuga ngo nakajagari ndangije nibwo navuze ni ese ko nyiguze nkabwira abayobozi bakansinyira babizi kandi aribo batanga nibyo byangombwa byo kubaka iyo nzu kuki batandenganuye ngo bambwire ngo iyo nzu nakajagari witanga amafaranga yawe nibwo nabivuze mpamagara ku karere ndabibabwira barambwira ngo baramfasha kuri icyo kibazo mbibwira na gitifu w'umurenge arambwira ati nibasanga atari akajagari humura turi bukurenganure gitifu w'akagari nibwo yahise ahagera bari gusenya ubujagari abaturage baramubwira ati iyo nzu imaze imyaka n'imyaniko uwo mudamu ayiguze 1,300,000 nimuyisenya birateza ikibazo yemwe na sadara amubwira ati iriya nzu nimuyisenya bizababera ikibazo gitifu yanga kumva ngo kuki tuba twayiguze tutamubwiye nyuma havuka ikibazo tugatangira kuvuga ibibazo nagiye no ku kagari njya kubibasobanurira yanga kunyumva seda niwe nabitekerereje ndabimubwiye kuba yarayisenye nta kindi ikintu cyari kibyihishe inyuma na amashyari n'amahererekane aba ari mu mudugudu bavuga ngo umuntu yateye imbere bakagumya kubisunikiririza ariko njye nararenganye ndumva mwandenganura kuko mfite n'impapuro hano nayiguriyeho n'uwa kabiri yayiguriyeho mama yarambwiye ati meya ati ngwino tujyane ati dore inzu yanjye barimo kuyisambura ati na gitifu arahari ati giye yubakiye urakizi njye ndavugisha ukuri turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba ntabwo muvumba nta purampa ariko baramurenganyije yatanzaye agira ngo yiteze imbere none baje kumuhohotera nakurikiye gitifu niwe giti aya mabati ya gakiriro urayajyanye bayamwamburiye mu nzira amwe aragaruka amabati amwe barayagaruye njye naje gusubira inyuma njya kwa gakire
kakira arambwira ati meya wabivuzeho iki banyitamya nokuri nti rero ikintu nabivuzeho nuko umudamu yambwiye ngo nzigiye yubakiwe ntariko se nari nkize akomeza avuga ko ikivuzo cye ngo ari uko yahabwa uburenganzira akaba yakongera akizamura inzu ye icyifuzo cyanjye nuko bandenganura nkabona ako kazu kanjye nari niguri yewe ntiriwe nanabagora ngewe nakongera ngagafanda fandika nkuko kari karimo bamaye uburenganzira bwanjye biramutse bidakozwe n'ubundi ubwo ngubwo baba bampohoteye bakansubiza inyuma nk'umudamu wari uri gutera imbere watewe n'inkunga na madamu Jeannette Kagame baduha amafaranga yo kwiteza imbere 150,000 kandi bakatubwira ko tuyakoresha neza nanjye ubwo numvaga yuko nteye intambwe mu badamu bari gutera imbere nubwo umuturage tugaragaje akarenganike ku murongo wa telefone twavugaye na Nibizi Jean Claude Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge wa Kigali atubwira ko atari ko biri ngo ko nakarengane yakorewe ngo ahubwo ko uyu muturage aguze inzu ngo akaza kongera ingano yayo ko nuko nyuma ikaza gusenywa ngo muri gahunda yo gusenya akajagari ita makuru yuko yaguze ngo inzu bandika ko ari inzu ariko ari toilette iyo toilette iza guhindurwa n'iki inzu yo guturamo abana agiye kuri tere basanze toilette yarayisibye icyari toilette aragisiba ashyiramo inzu yari ubwo yabikoze icyumba na chambre na salon arongera acukura indi toilette hanyuma iruhande rw'iyo toilette bahasanze undi mwobo wa toilette agamije kugira ngo nayo toilette yari afite ayisibe ahindure n'inzu akomeze muri business agenda agurisha ibyo rero ntabwo abantu babyemera ntabwo byabaho ni nacyo gituma iyo yita inzu yagize gute yavanywe kubera ko yari yabikoze mu buryo bunyuranyije n'amategeko uyu muyobozi yakomeza avuga ko abaturage bemerewe ibyangombwa byo gusana mu gihe babisabye kandi bakaba nabo banasabwa kwirinda gukora ibinyuranyije n'amategeko Janvier Kamanzi Semigabo BTN TV mu mujyi wa Kigali mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV abahawe urukingo rw'icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda bamaze impungenge batararufata bavuga ko nta kibazo kirimo ibi bikaba byaravuzwe na bamwe mu bamotari twaganiriye kuwa kabiri w'iki cyumweru uturi gusoza inkuru irambuye na mugenzi wacu Ndahiro Valens Papi nyine baravuze ngo rutera ngo izindi ndwara ngo yurukingiye ngo niwongera ngo kudemara ibintu nk'ibyo nyine ba byaravuzwe ariko imeze ko byaravuzwe ngo ntudemara tu niko bavuze ariko nyine giye nkanjye umuntu wizera Imana navuze teze ko atari giye nyine bireba kuva ari ibyabeshe nyine nta kibazo ariko ngende baruntera ntago nagendeye mu oya ntago nagendeye mu gahunda yo gutanga urukingo rwa COVID-19 irarimbanyije mu bice bitandukanye ndetse no mu mujyi wa Kigali kuri uyu wa kabiri tariki 9 z'ukwa gatatu abagize icyiciro kirimo abamotari ndetse n'abatwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali nibo bahawe uru rukingo aho abatwara taxi moto baruherewe mu kibuga cy'urugaga rw'abikorera PSF asanzwe haberera imurikagurisha mpuzamahanga bamwe mu batwara taxi moto baganiriye natwe bavuga ko ubwoba bwari bwose ngo bitewe n'uko babwirwaga ko utewe runo rukingo ngo adashobora kongera gutera akabaririwe mu rugo abandi bakavuga ko ngo rubagiraho ingaruka zitandukanye wacu ni ugesera mu murenge wa Ntarama hanyumva kuza kwikingiza abamotari ngo bumva nabi ariko nge nahise mbyumva neza cyane kuko ni ukwirinda muri kota mu byinjiramo wowe ubwawe ukibyumva wabyumvisha utyo ya kiranga pfukamunwa n'ubusanzwe wowe ukibyumva uza kwikingiza mbere y'uko bagukingira ya okay umutima wumva gumeze ya nari mfite ubwoba gusa kuko bavuga ibintu byinshi ariko nge ntabwo nigeze mbitindaho numvise ko ari ukubeshya nta nubwo nisaba cyane nta kibazo ibyo bavuga byinshi byari byaguteye ubwoba ni nk'ibihe ngo ntabwo ngo byara ngo ntabwo ngo nagugeza ku myaka 40 ibintu byinshi cyane ngo horana ngo stress nyinshi ariko twaje gusanga atari byo n'abantu batubeshyaga ubutumwa nabaha ni uko bagomba kuza bakipimisha ibintu bari kuvuga ntabwo ari byo nibaze twipimishe turwanye icyorezo ubu bararuguteye ya bararunteye kwemeza ko ukingije niki ya hari akantu bampa yari agakode baduhaye tuzajya twerekana ahantu hose tugiye nta nubwo biryana nkuko abantu bavugaga ngo biraryana ariko nta kibazo mpawe indangamuntu ya kabiri njye mbonye nta n'ikibazo kuko nahamagaye n'abagenzi banjye barambwiye ati ntabwo twabonye mesaje
muri iyo message nababwiye message nuko uzaha abandi bari kwese tubano muri kota mu gikondo cyo nshishikazanje nashimye president wanje kuko namuvugishije ambwira ibyiza abandi burushinge yavuze ngo umuntu yarute iwe bari umuteye baragagara ariko ntabwo ari byo kuko nabonye ni ukwirinda muteye ku kaboko k'ibumoso baduha n'indi ndangamuntu ya kabiri yo code ariko njye nabyishimiye ahubwo ndira yo code iragufasha iki iramfasha kuko ntabwo nshobora kwandura kuko nikingiye ahubwo abandi bavandimwe bubanje dukorana umwuga w'akazi baze babone ibyiza natwe twafashe bahari cyane bari gukata bagasubira inyuma babwiye ngo baze bikingize bakabyanga ariko nta kibazo nabo nibaze none twese biroroshye twese twabyitabe nabo nibaze nta ubutumwa najyanira abandi ni ukubyitabira bakaza bakikingiza ntago ruryana naje ngira ngo ni ibintu nyine biryana ariko nta nubwo umenya yuko abana gukingiye akoze agashinge akubwiye ati cyarara urinde iminota 15 ese ubwo abandi barimo kugira ngo kuza kwifata urukingo ni ubujyanye n'iki sugo urumva nyine ni ya bya bihuha bica ku mpande ngo bikingo rutuma ngo utagira gute ngo ubuzima butagera neza ariko urumva nyine ibihuha nyine baravuze ngo rutera ngo izindi ndwara ngo yurukingiye ngo ntiwongera ngo kudemara ibintu nk'ibyo nyine ba byaravuzwe ariko neza ko byaravuzwe ngo ntudemara tu niko bavuze ariko nyirageye nkanjye umuntu wizera imana navuze teze ko atari jyewe nyine bireba kuva ari ibyabeshe nyine nta kibazo reka ngende baruntere ntabwo nagendeye mu oya ntabwo nagendeye mu usibye abamotari bafite iki cyikango na bamwe mu babyeyi bavuga ko uru rukingo rubateye ubwoba abatarabyara nabo bakavuga ko ngo uru rukingo bafite impungenge z'uko bashobora kuzaruhabwa ariko kubyara bigahita biba muti wa merezayo ibi nibyo Ngarambe Daniel akuraho igihu ku maso abafite imyumvire nk'iyi cyane cyane ababarizwa muri federasiyo y'abatwara taxi moto mu Rwanda Ferwa Kota ubutumwa twaha abamotari nuko abamotari bafata urukingo kandi banabyishimiye cyane bashimiye leta yacu y'u Rwanda kuba yarebye abamotari ikabatekerezaho ikabakingira mbere abamotari ni abantu batwara abantu benshi ni abantu bahura n'abantu benshi ku munsi umumotari atwara nk'abantu 30 urumva ko rero hari igihe ashobora gutwara umuntu akamwanduza kubera ko nta rukingo afite hari igihe ashobora gutwara umuntu kubera nta rukingo akanduza abantu benshi ariko kuba abamotari bakingiwe mu by'ukuri ni igikorwa cyiza kandi bishimiye nabo bari bakeneye kuko bamwe bari bafite impungenge icyo rero twabasaba ni uko bakirinda baca intege babumvisha ko urukingo atari rwo babumvisha ko urukingo rushobora kugira impinduka ku mubiri wabo ni urukingo rwarebwe na minisiteri y'ubuzima ni urukingo inzego zose zikingije ngira ngo nanjye umuyobozi w'abamotari nahereweho nikingiye n'abandi nabo barikingiye rero twasaba kugira ngo abamotari mu by'ukuri iyi fazo ya mbere none yakingiwe n'abandi bazakurikiraho nibacya none bakingiwe ariko n'ibindi byiciro bizakurikiraho nabo ntibagire ikibazo nabo bazakingirwa twabasaba rero kugira ngo n'ubundi bubahiriza amabwiriza kuba yikingiye kuko kuba yikingiye n'ubundi agumye yambara agapfukamunwa neza agumye wa mutabu purize muri kasike yubahiriza amabwiriza yose yashyizweho na minisiteri y'ubuzima igikorwa cyo gutanga urukingo rw'icyorezo cya covid-19 rwatangiye tariki 5 z'ukwezi kwa gatatu ku butaka bw'u Rwanda aho minisitiri w'ubuzima ari mu ba mbere bahawe runo rukingo BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi papi muri iki cyumweru kandi twanyarukiye no mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Muhanga aho kuwa kane havuzwe inkuru y'umugabo waciwe umunwa ngo azizwa ideni ry'3,000 gusa mu makuru BTN TV yacukumbuye ni uko uyu wawe umuciye ngo bari basanzwe bafitanye amakimbirane ko yaba yaramwinjiriye umugore Mahoro Samson niwe wateguye iyi nkuru ku buryo burambuye ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye mu kagari ka Gifumba ho mu mudugudu wa Rugarama ahavuga inkuru y'umugabo witwa Nayigize iki Felicie abenshi bazi ku izina rya Papino Sendi cyangwa se Gikongoro wakubiswe ndetse agacibwa umunwa azira ideni ry'amafaranga 3,000 y'u Rwanda umucuruzi ucuruza mu iduka ryo muri aka gasantere ka Rugarama bivuga ko uyu Gikongoro yaje kuguramo umugati yabwiye BTN TV ko ngo uyu mugabo yari asanzwe abereyemo ideni yaje akamusingira maze akamukubita yaje baje kugura isigara yo kunywa asohotse aza umugabo aturutse hariya epfo ucuruza resitora aza avuga ko amurimo amafaranga ahita amufata
atangira kurwana barategana bitura hasi amaze kwitura hasi ngo ahita avuga ati urandumye kwa kuvuga kamurumye tubakirane dusanga umuntu urimo kuva amaraso bonyanga hanyuma kubyarimo arabandi babwiye BTN TV ko ngo uburyo uyu mugabo yasingiremo nayigize ikinese ni maze akamukubita ngo bwari butunganye ku buryo bitari kuborohera kubakiza ndetse n'ukuntu mbibonye narinjiye uyu mugabo akenshi na kenshi dukorana akazi kuko nanyamurebera kabisanzwe ariko noneho uwo mugabo njye kubona mu nsengero uwo nguwo yari afite n'icyo mu ntoki mbese mbona gikura mu mufuka amukase umunwa uyu mugabo ageze akarengane burya niba ugiye ahantu umuntu akagufata akagukubita akakugira uko nguko nawe uri umuntu kuko iwaba udafite akarengane uyu muntu aya n'ikibazo arahohotewe cyane urabona ko abantu bakora mu nyubako bamukurikirana n'ubutabera nubwo bwose bivuga ko ngo uyu nayo yigeze iki Felicie ngo yaba yakubiswe kubera ideni ry'amafaranga 300,000 mu ijwi rye nibwo atariwe ngo abibwiye BTN TV yatubwiye ko ngo yari asanzwe afite nyamakimbirane n'uyu mugabo witwa Niyonkuru Jean de Dieu ngo ari nayo mvano yo kuba yamukubise yewe kora akazi k'ibiraka bisanzwe icyo cyose ndagikora urumva ariko ntangajwe nuko nari kumwe na mugenzi wanjye bita Jute urumva twe turi kuganira najya kugura umugati kugira ngo ushyire abana kashiduka uwo muhungu agize gutya uko byagenze urumva umuhungu yadutanze dufitanye amakimbirane urumva ngiye kubona mbona ngize gutya ni kumvikana ntabwo ni gutangitangaza ni uko nyine bigenze mu bifate nk'abayobozi uko bita umugajye murenganura abarengana ni icyuba kuko nta nguni yagera gutya umuntu ibyo asaba k'ubuyobozi bwandenganura nabona nk'insenge nashima imana mu bucukumbuzi BTN TV yakurengeye inyuma ya kabina ndetse na mikoro ivuga ko ngo uyu mugabo niyo nkuru Jean de Dieu ngo yaba yari asanzwe yarinjiye umugore w'uyu nayo yigize iki Felicie ari nayo yabaye intandaro y'amakimbirane bagiranye ukora umurimo agira umuhungu umukuriza agatanu ibyo afite byose kibagerekana moto ndimo abijyaga mfite amusanga muri sitayili iwacu abahagarara na BTN TV batubwiye ko ngo niyo umuntu yaba arimo ideni undi bitakaba intandaro yo kumwangiza ndetse no kwihanira ngo ahubwo yagakwiye kwegera inzego z'ibanze zikabakiranura dore ko ngo amagara aruta amagana ariko nyine nk'inama tugira abantu cya mbere ntabwo twabwira abakiriya kugira ngo bajye bambura abantu ariko nanone bibaho ko umuntu ashobora kuba kurimo amafaranga atari yayabona uramworohera ugategereza igihe yazayabonera kugira ngo abashe kukwishyura kuko uba wamukopye umwizeye nanone aho kugira ngo wihanire wakwitabaza ubuyobozi aho hari ubuyobozi bwa santire y'ubucuruzi hari ubuyobozi bw'isibo ubuyobozi bw'umudugudu ndetse n'ubuyobozi bw'akagari abo bose bafata umunsi nubwo bwose umugore wa Niyonkuru Jean de Dieu yabwiye BTN TV ko umugabo atigeze akora urugomo uwo bivuga ko yinjiriye umugore hari abagana na BTN TV baduhamirije ko uyu mugabo we yakoresheje icyuma akata uyu muntu ntabwo ari icyuma wakoresheje yamusanze aramubwira ngo mpa amafaranga yanjye umugabo amwatse amafaranga umugabo ahita kuri umugabo wanjye amushanyura ikoti nuko yamwishyuje umugabo akora ko ahantu barahagaze hari n'abandi bantu aramwinyugushura ahita yikubita muri rigori niyo yakomerekeje uriya munwa we urabona urukomo rukabije fata umuntu ukamukata umunwa kuri barabikoresha bya gakondo nk'ibyo byuma byose abanyamaguru bagomba gukurikirana urabona akarengane akarengane gakomeye wowe amukase umunwa ku murongo wa telefone BTN TV ivugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye Nshimiyimana Jean Claude yatubwiye byinshi kuri iyi nkuru birashoboka yuko hagati y'abantu abaturage hashobora kuba ikibazo hakaba hari amakimbirane ariko igihugu cyacu inzego zubatse hari ubuyobozi kuva ku kirezi za mbwa kugera ku rwego rw'igihugu ku buryo umuntu wese ufite ikibazo n'undi adashobora kubura inzego z'ubuyobozi icyo navuga rero ni uko ngira ngo ni nabyo dutuma n'ubundi duhora tubwira abaturage bacu ni uko niba umuntu agira ngo n'undi kibazo ntabwo yihutira kwihanira ngo abe ari we wishakira ubutabera ubwo yiyambaza inzego zibishinzwe inzego z'ubuyobozi zikamufasha agahuza bigakemura icyo kibazo ibinaniranye nyine ku rwego urwo ari rwo rwose bigakora ku rundi rwego ariko igisubizo kitaboneka hatavuyemo inzego z'ibyo ngibyo bishobora kuvamo n'ibyaha bishobora gutuma haba hashobora kuvamo n'ibihano binakomeye nko gufungwa n'ibindi n'ibindi kurundi iyo hajemo gukubita no gukomeretsa ibyo ni byo biba byageze mu rwego rw'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha nyamara byashobokaga yuko
niba hari amafaranga yari amufitiye yashoboraga kwegera ubuyobozi bukamufasha bukabahuza ufite ideni akishyura mugenzi we hatabayemo ibyo byose. Nicyo rero dushishikariza abaturage n'icyo kibazo icyo ari cyo cyose kiboneke hagati yabo biyambaza ubuyobozi bukabafasha kugira ngo bikemuke. Hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana amakimbirane ashingiye ku gucana inyuma, rimwe na rimwe amakimbirane akavamo intonganya ndetse n'urugomo byarimba bikaviramo bamwe urupfu, ariko nayo igize iki Felicien we byamuviremo gucibwa umunwa, nyamara binavuga ko ari we wari watwariwe umugore. Iyi ni BTN TV ahaciriwe umunwa mu mudugudu wa Rugaramaho mu karere ka Muhanga. Nje ndi Mahoro Samson, ndi mu Ntara y'Amajyepfo. Mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu, uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa jini rwa Inguvu General Limited. Ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu, harimo nka New House, Hometown zije zunganira izari zisanzwe ku isoko, arizo nka Nguvu Jini, Castro Jini, Medali, Rabiant Jini, Ridi Warage, GNC, Crab Whisky ndetse na King Vodka. Nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Jini Limited, mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 0785 30 81 52 cyangwa 0788 30 59 52. Byoherwe n'ibinyobwa bya Inguvu Jini Limited. Igisubizo cy'inzozi zawe. The crowd is stunned, just absolutely stunned. Three wins the series. Get a shot here. Final seconds. Very close to a 5-second count. It mid-court. And it's Johnson. Oh! Baratsinze. Niko tsindiye amafaranga. Nawe niba wifuza gutsinda, nyarukiye ku rugaga rwacu www.play.gorilla.games.com. Udownloadinge application zacu. Sportsbook, Vinci na Casino. Gorilla Games, you bet it fun. Mu buzima bw'umuntu. Gira ubuzima buzira umuze, kuko ubuzima buzima nicyo gishoro. Ivuriro Garuka k'umwimerere rifite umwihariko muri refuretoroji masaje ndetse no kukuvura hifashishijwe ibiribwa ibizwi nka nutrition treatment. Igisubizo cya byose muradusanga mu karere ka Kicukiro ku gahanda kerekeza Niboyi kuri dodani ya mbere ahateganye na Ramani. Dukorera mu nyubako ya Moriya House. Ku bindi bisobanuro wakwifashisha telefone ngendanwa 0788 39 31 21 cyangwa 0728 70 63 62. Garuka ku mwimerere, gira ubuzima buzira umuze. Oye buzima. Alo, Emma, sava, umeze neza? Sava teti. Oya shanje nago meze neza pe. Njanje zirite, what happened? Ni ukuvuga ngo urabona byanjye nakubwira ibyanjye byo kujya hanze kwiga hanze biri kwanga n'ubushize abateka mutwe banugiye bantira andi mafaranga ibintu byancanze mbese nago bimeze neza. Oya Emma, unaseka. Don't tell me. No, ntabwo uzi Pend Africa Smart Services. Pend Africa, what's that? Pend Africa Smart Services. Niyo kampani yonyine rukumbi ishobora kugufasha muri icyo kibazo ufite. Okay. Starting from admission, visa, air tickets,
ikanagufasha no kuba washobora kujya kwivuza amahanga mu gihe ufite ikibazo cy'uburwayi. Oh, okay. Wow, that's nice. No, check on the website. It's www.pendafrica.net.rw. Yeah, sure. Okay, okay, hold on, hold on. Kubindi bisobanuro nyarukira Kimironko hirye gato ya gari mu nyubako ya Promise House etaje ya kabiri mu muryango wa kane. Maxline n'uruganda rukora amarangi meza ya kataraboneka nka Silicon Wall Master. Irirangi ninga bifasha inyubako izirinda ibiza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master tubakora andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga handi. Maxline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 894. Maxline. Yandi makuru yaranze icyumweru nyuma yahashwaniwe n'umugabo we bikaza kumurenga. Umugore utuye mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge yaje kwiheba yitura mu mazi ashyushye maze umubiri urangirika bikomeye. Gusa ku itariki ya 8 Werurwe uyu mwaka turimo 2021 yashimiye abagore bagenzi be bamugobotse ku munsi wabo. Inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Celeste Ntawirusha Amaboko. Mu gihe ku isi yose ndetse no mu Rwanda by'umwihariko yizihizwaga umunsi mpuzamahanga w'abagore, mu Rwanda naho byagiye bikorwa ariko mu buryo bwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Mu mudugudu wa Murambiri mu kagari ka Kabuguru ya mbere mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, hari umugore wahuye n'isanganya yaje kugirana ibibazo n'umugabo we. Stress iramwice cyangwa se ibibazo by'umunaniro ndetse no kwiheba, ibibazo bibumana uruhuri aza kugeraho noneho kugira ngo yihagararaho bimunanira. Nubwo yaje kuba ahagaze iruhande rw'amazi yatuye cyangwa se ashyushye yarari kumbabura, nuko kuhagarara bimunaniye aramanuka kubitamo umutwe bitewe no kuzengera. Ibi akavuga ko ari mu bya Ntibabitangarije ariko n'ubuyobozi bw'umurenge wa Rwezamenyo muri aka karere ka Nyarugenge burabishimangira. Ni Irene Marie Rose ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwezamenyo, yagarutse ku gikorwa bakoze, impamvu ariwe batoranije kuba kandi nanone abagore bamuzirikanye ku munsi nk'uyu wabo wabahariwe, ndetse no kuba bifuje kumuba hafi haba ibyo kurya ndetse no kumuha ubundi bufasha bw'amafaranga kugira ngo arebe ko iminsi yakwicuma kabiri. Murakoze cyane. Uyu munsi ni umunsi mpuzamahanga w'umugore, rero kuba twahisemo uyu mumama cya mbere na mbere cyo ni uko ari umugore, icya kabiri afite ibibazo birenze ibindi bibazo wenda mu bandi bantu twagombaga twashyize ku rutonde twarebaga ko twagombaga gufasha. Yari akenewe rero ko yegerwa akaganirizwa ndetse akumva ko atari wenyine. Murakoze cyane. Ikintu cya mbere tubanza kwishimira, turashimira igihugu cyacu cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika washyizeho uyu munsi mpuzamahanga akibuka, akemera ko natwe tuwizihiza mu gihugu cyacu ndetse agaha n'ijambo umugore. Ikintu cya mbere tubanza kwishimira, turashimira igihugu cyacu cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika washyizeho uyu munsi mpuzamahanga akibuka, akemera ko natwe tuwizihiza mu gihugu cyacu ndetse agaha n'ijambo umugore. Twe nk'abagore tugatekereza ndetse tukanakora, icyo dukoze kikanatungana. Ibi twamuhaye biri, ntabwo ari twavuga ko ari ibintu bifite agaciro kanini cyane, ariko ni ibintu byavuye ku mutima kandi umutima w'impuhwe, umutima
utekereza ugashyira mu bikorwa bifite agaciro k'ibihumbi 200. N'abaturage kandi nabo bavuga ko umutima mwiza wagombye kuranga buri wese by'umwihariko abo bagore ku munsi wabo, bashimira n'abandi bagiye bagira uruhare kugira ngo uyu munsi wabo ugende neza kandi bite kuri mugenzi wabo. N'ubundi wo mu murenge wa Rwose amenyo twadufite uyu mumama amaze igihe arwaye, yagize ibibazo tugomba kujya kumuha ihumure kandi tukamubwira yuko atari wenyine, tuza rero tuje kumusura ndetse no kumufasha tumubwira yuko atari wenyine, turi kumwe nawe. Ni igikorwa cyiza twakomeje kwiyubakamo nk'abagore kandi nkaba nshima, navuga ko abari barumuna banjye bamwe n'abakobwa banjye kuko umutima bakiwufite, ari nayo mpamvu usanga duhuza imbaraga koko kugira ngo dushobore gufasha abafite intege nke n'abandi twajyaga tubafasha. Ariko uyu munsi twizihiza isabukuru yahariwe umugore ku isi, twasanze uyu munsi tugira ngo tumubwire ngo abagore turi kumwe nawe. Uyu munsi wabaye hirya no hino mu bice bitandukanye, hakorwa ibikorwa bitandukanye, ariko muri aka gace ka Rwezi amenyo ho uretse uyu mugore wahiye ku buryo bukabije isura igahinduka, wafashijwe bakaba banatekeye indyo yuzuye abana bafite ikibazo cy'imirire mibi, ubundi nk'uko umugore ari mutima w'urugo bakomeza kubitaho uko bikwiye. Irweza amenyo ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Nari Seretse na winisha amaboko BTN TV. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV, amakuru ari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter, hose ni BTN TV Rwanda. Nyuma yo kumara igihe kirekire atagiraho kurambika umusaya we n'abana bane, umuturage witwa Niyonsaba Josiane utuye mu mudugudu wa Musave mu kagari ka Kankuba, aho ni mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, yashimiye umuturage wamwubakiye inzu yo kubamo ndetse akanamushyikiriza ibyo kurya. Iyi nkuru ku buryo burambuye twayiteguriwe na mugenzi wacu Ndahiro Valensi Papi. Sinagiraga aho kuryama kandi ndi kubungana n'abana, ariko mwaka kanya baranyubakiye, ni ibintu bigaragarira amaso yose, nanjye mwaka kanya mbashe kubona ahantu ndambika umusaya. Akanyamuneza kari kose kuri Niyonsaba Josiane uvuga ko yari amaze igihe kitari gitoya ngo yarabuze aharambika umusaya, nyuma yaho ngo umugabo we aviriye kuri iyi si ya Rurema, akaba yari asanzwe aba mu nzu utatandukanye n'ikiraro cy'inka. Ngo ubuyobozi bwaje kujya kumucumbikishiriza, ariko n'ubusanzwe ubuzima bukomeza kumusharirira, nibwo uyu mugiraneza yaje amwubakira iyi nzu. Ibyari inzozi kuri we bimubera impamo. Mu buzima nabayeho ntabwo nigeze kuregwa n'ababyeyi banjye, ababyeyi banjye mbabonye buno vuba. Nabaye mu buzima bubi buruhanije, nagiraga umuruho mwinshi n'umubabaro mwinshi, nabo n'abandi bakorewe ibyiza mu cyimbo cyo kugira ngo nishime ubwo nkajya hiherereye nkarira. Ariko ngavuga ati Imana numfasha nanjye ukansubiza nzabasha kugushima. Ubwo kubwo ubuzima nari ndimo ntagira aho kurara, meze nabi, nirirwa mbungana abana, byageze igihe ndabwira ati Imana koko ko nzi yuko muri Zaburi ibice 68 ku murongo wa 7 havuga ngo Imana ibesha mu mazu abatagira shinge na rugero, ibohora imbohe ikaziha kugubwa neza. Iryo jambo ntari aho yandikishije Imana kuki njyewe utankorera imirimo n'ibitangaza, nanjye nkazagira icyo mvuga imbere y'abandi. Bagati Imana isi n'ibiyuze n'ibyawe, ntabwo ukenye kandi ni weho mugabo w'abapfakazi ukaba se w'imfubyi, nanjye ugira icyo unkorera unyereke ikimenyetso kigaragarire abankunda, kigaragarire n'abatanyifuriza ibyiza, ariko ukerekane mu isi hose bahere kubashima izina ryawe. Ku itariki rero ya none y'uyu munsi ikintu nasabye Imana yabashije kukima, yafashije abantu bayo, ubuyobozi bw'ubumwe n'amahoro bwaricaye bunekerezaho bwumva yuko nanjye hari icyo bwabasha kunkorera. None mwaka kanya bwabashije gukora igikorwa cy'indashyikirwa kigaragarira abakireba izuba, n'abazaza hanyuma yabo bazaba bakireba. Ubwo ni cyo ndi gushimira Imana mwaka kanya. Sinagiraga aho kuryama kandi ndi kubungana n'abana, ariko mwaka kanya baranyubakiye,
n'ibintu bigaragarira amaso yose nanye mwaka kanya mbashe kubona ahantu ndandika umusaya. Avuga ko ngo umugabo yajyaga musura mu nzozi akamwizeza ko ashobora kuzamuhindurira ubuzima, ngo nubwo nabwo nyuma yaje kumubwira ko ntacyo ashobora kuzamufasha bigatuma arushaho kwiheba. Ndi umupfakazi nta mugabo ngira, ariko icyo kibazo cyaranzengerezaga nubwo nabanjyamye ngo banaraje kandi ngo kuki mbona warasengerejwe n'ibibazo n'ukubera iki. Nkamubwira ati gose ikintu cyangengereje ni ukutabonaho ndambika umusaya, akandi ati humura nzagikemura. Ariko najya gukanguka nkamubura bigeze igihe inda yokubwiraga umugabo wanjye wapfuye hejuru yo kwicwa n'ibibazo. Umugabo wawe yajyaga aza mu nzozi? Mu nzozi ya hejuru y'umuruha mwinshi no kubabara cyane no kubura aho ndambika umusaya n'abana naryamaga najya kubona nkabona ngo wanjye iruhande, akambwira ati ko mbona warataye umutwe wabaye iki. Nanjye nkamubwira ati ikintu cyanesheje umutwe ni ukubungana abana ndafite aho kubaryamisha, akambwira ati humura nzaza mbikemure. Najya gukanguka nkamubura bigeze igihe biranzonga yinyica ubwonko bigeze igihe ndamubaza ati nzamubaza niba ari by'ukuri yarapfuye cyangwa ariho. Arongera aragaruka arongera ambaza cya kibazo ndamubwira ati ariko ko wicara umbwira ngo uzanyemurira ikibazo mfite nagushaka nkakubura warapfuye cyangwa uracyariho. Arangije ari mbona ari inkomere yanga kugira ngo twongere tuvugane, arambwira ati byararangiye ntacyo mfite cyo kuzakura ku bibazo byawe. Ariko itariki ya none shimira Imana cyane kuko ikibazo nibazaga cyandenze ubwenge kigatuma umutwe wanjye uturagurika kuko nabonaga ntabasha kuzabyigezaho. Itariki ya none Karangwa abashije kukinkorera sinawe nibyamushimira usibye Imana yo mu ijuru yonyine yonyine izamunshimira kuko yakoze mu mwanya w'Imana. Usibye kuba uyu mugiraneza yamushyikirije inzu y'ibyumba bitatu na saro na korodoro yanahawe ibyo kurya ndetse n'intebe zo muri saro na matora yo kuryamira n'amata yo guha abana. Karangwa Thomas wagize umutima wo kubakira uyu muryango avuga ko nawe mu buzima busanzwe asanzwe akora akazi ko gushakisha ngo ariko akaba yarakozwe ku mutima no kuba Imana yaramuhaye aho kuryama akagira icyo atekereza ku wundi muturage yafasha. Ni nacyo yari asaba ko buri muntu wese yakagombye kugira umutima wo gufasha nka kimwe mu byaba inzira y'igisubizo ku baturage bamwe na bamwe bakunze kugaragaza ikibazo cyo gusharirirwa n'ubuzima. Naricaye ndatekereza naringize amahirwe y'Imana impaye ahantu ho kuba, ariko ntekereza ku Banyarwanda benshi batafite ukuntu babayeho. Ntekereza n'ikindi kintu cy'uko kugira ngo ufashe umuntu ntabwo ari ukuba ufite ibya mirenge, ntabwo ari ukufite ibya mirenge cyangwa ni ukugira umutima wo gufasha abantu utishoboye. Kandi n'indangagaciro indangagaciro z'abanyarwanda ni uko tugomba gufasha abandi banyarwanda batafite uko babayo nabo tukabaremera. Nubwo nagize icyo gitekerezo rero ndavuga ngo nzafasha umuntu w'umukene udafite aho aba kandi afite abana, nibwo negereye ubuyobozi bw'umurenge wa Mageragere ndavuga ni umuntu w'umukene udafite ahantu aba utishoboye uri mu bibazo uri inyuma abandi. Banyereka uyu mubyeyi sinimuzi, banyereka inzu yari ari mu nzu ibabaje cyane iteye agahinda mbasaba ko bayisenya bakayikora nkamwubakira. Ndamwubakira kuva hasi muri fondasiyo kugeza nsakaye, mwabonye ko nakinze kiramo ibirahure mwubakira n'igikoni nta gikoni agiraga n'uru rugo ninjye wari umwubakiye. Ariko ndavuga ngo ibyo byose ntabwo mukore kugira ngo nshime njyewe kubizera bibiliya mu migani iki 19:17 aravuga ngo ubabariye umukene abagurije uwiteka nawe azamwitura ineza ye. Rero icyifuzo cyanjye ni uko abandi banyarwanda bafite ukuntu babayeho bafite icyo barushe bagenzi babo nabo bagira umutima wo gufasha nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika akunda kwitubwira, kuko abanyarwanda ni twebwe tuzabazamura abandi banyarwanda batayishoboye. Hirizwa Christophe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mageragere ashimiriye umufatanyabikorwa watekereje kuri uyu muturage, ariko ngo nk'ubuyobozi bw'umurenge nawe hari icyo batekereza kumufasha mu buzima burambye. Muri uno mwaka dufite imihigo yo gukemura ibibazo bibangamiye abaturage Human Security Issues, niyo mpamvu ubona twawigihije turemera abagore kufatanyabikorwa gukorera aha ngaha. Twarafatanije tugerageza kubakira umugore inzu ko twamutuje heza, inzu ye yari imeze nabi cyane izanzu bitwa nka nyakatsi, ariko uyu munsi urabona ko twamutuje heza turamuremera tumuha ibyo kurya by'ibanze tumuha
amatungo amufasha mbese urabona ko mu byukuri umugore nubwo hakiri inzitizi ariko umugore navuga ko akataje kandi umugore ari ku isonga usibye umuturage waremewe muri ubu buryo abagore bavuga ko banahawe ijambo aho kugeza kuri ubu ngo abagore bo muri uyu murenge wa Mageragere ntawe ukitegera amaboko umugabo bitewe n'uko ngo bitinyutse bagashyira amaboko hasi bagakora aho bamwe bakora ubuhinzi ubworozi ubudozi ndetse n'ibindi bitandukanye bibafasha gutera imbere uyu munsi mpuzamahanga wari wabari n'abategarugori ufite insanganyamatsiko igira iti munyarwandakazi bakuruhembe mu isi yugarijwe na covid 19. BTM TV mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Mubyeyi nuramuka ugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze iturize maze ubihaye muri iturize ubeho shop iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa renjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasahani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya iturize bebi izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na Lagalete ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko ni mu mujyi wa Kigali rwagati munsi ya Hotel Gloria. Igisubizo cy'uruhu rwiza, igisubizo cy'umubiri ukeye cyangwa uruhu rwari rwarakunaniye ni uburanga products uruganda rugatunganyiriza amavuta yo kwisiga n'amasabune y'ubwoko bunyuranye duhereye ku bimera by'iwacu mu Rwanda. Mutugane tubaho uburanga Herbal Jelly, amavuta meza afasha umubiri wawe guhorana umwimerere wawe. Uburanga Castor Oil nayo ni amavuta meza cyane akorwa mu mbuto z'ikibonobono arica akanarinda imvuvu, umusatsi ukarambuka kandi akawurinda gupfuka byatera uruhara rw'imburagihe ndetse akanarinda iminkanyari ku mubiri. Vazerine n'isabune y'amazi nabyo birahari. Dore glycerine nyayo wafunguza amavuta n'irimo igikakarubamba igafasha uruhu rwawe guhora rusa neza washaka ukanayisiga yonyine kuko yoroshya mu biganza n'umubiri muri rusange. Tubafitiye kandi n'amasabune yo gukaraba uburanga Herbal Soap nayo yiganjemo igikakarubamba gifasha uruhu kubona vitamine A, B, C, calcium na potassium bifasha uruhu guhora rutohagiye. Uburanga products of the hand sanitizer umuti wagenewe kwica udukoko. Amavuta n'amasabune by'uburanga murabisanga mu maduka yose hirya no hino mu gihugu no ku cyicaro cy'uburanga products Musanze mu murenge wa Nkota. Muduhamagare tujye inama uburanga bwawe niko gaciro kawe. Kuryama heza ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ni uko wararebye kure ugahitamo matera zifite ireme zikorwa n'uruganda rumaze kugira uburambe rubakorera matera za Relax Foam na Dada Mattress. Abifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali ku ruganda rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo utambitse ibumoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana. Abifuza kugura kuri detaye ni mugana acururizwa matera hirya no hino mu gihugu mubaze matera za Relax Foam na Dada Mattress. Barangura matera nyinshi ntimugire ikibazo kuko tubafite imodoka zibagereza matera hirya no hino mu gihugu. Ku bindi bisobanuro mwamagara kuri telefone 0788 64 2828 cyangwa se 0788 45 42 13. Nimutugane tubakirane yombi kubaha serivisi nziza na karite niyo ntego yacu. Waruzi ko watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugezaho iwawe. Hamagara 0788
2021-2025 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nkako guhumbya. Ndavuga come on 16, come on 16S na come on 16 Premier. Ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira ama TVs na applications zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha internet y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Muri iki cyumweru kandi dusoje twanyarukiye no mu ntara y'Amajyaruguru, aho bamwe mu baturage bakoresha umuhanda unyura mu midugudu ya Susa na Muhe iyo mu kagari ka Ruhengeri mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze bavuze ko babangemiwe n'udutsiko tw'amabandi ngo tubategera muri uwo muhanda masaha y'umugoroba ngo maze bakabaka ibyo bari bafite. Ubuyobozi bw'akagari ka Ruhengeri bwemeje aya makuru buvuga ko iki kibazo bukizi usanga barimo gufata ingamba zo kugikemura. Inkuru irambuye na Gaston Nirembere. Ni ikibazo gihangayikishije bikomeye abaturage bakoresha umuhanda w'amapave unyura mu midugudu ya Susa na Muhe yo mu kagari ka Ruhengeri mu murenge wa Muhoza w'akarere ka Musanze. Bakaba bavuga ko mu masaha y'umugoroba ndetse no mu rukerera hari udutsiko tw'amabandi tubategera mu bice bitandukanye by'uwo muhanda maze tukabambura ubundi tukanabakubita. Abaturage twaganiriye harimo n'abambuwe n'utwo dutsiko dore uko babidutangarije. Narabyutse mu gitondo saa 11 mpura n'abahungu turi mu rugero rumwe bafite barebare nyine ubona ko turi mu rugero rumwe. Duhurira hano ku kiraro kiri hano hafi aha ngaha nko muri metero nkeya cyane. Ubwo rero nkigera aha ngaha turahura nabonaga ari nk'abantu nyine bagiye mu kazi bisanzwe. Ngeze aha ngaha numva aba umuntu yamfashe mu ijosi nyine ku buryo nta n'ikintu navugaga. Ubwo nyine baraniga bakuramo ibintu byose, ikofi, telefone barayinyaka, ebona bashaka no gukuramo ipantaro bamaze gukuramo n'akaguru kamwe. Ubwo ngubwo uyu mugenzi wanjye akingura, mu gihe akibumvishe yahise akingura ageze aha ngaha nyine agisohoka asanga nabo barirukanse bageze haraguru nyine barangije byose. Bari batandatu ubundi umwe amfata mu ijosi abandi bakuramo ibyo mu mifuka banashaka gukuramo ipantaro nyine bakuramo akaguru kamwe bamaze gukuramo byose barirukanka mbona nanjye nta kindi kintu nakora. Nari ntashye mvuye ku kazi ngeze hano ku kiraro kigiye mbi bareye yanaguye. Ngeze ku kiraro umuhungu we mpita ari kuvugira kuri telefone yabona abantu basanzwe. Tugeze ku kiraro numva umwe ahise nturuka inyuma afata mu ijosi, undi abandi babiri bafata amaguru, undi ansaka mu mifuka. Noneho nshatse kubarwanya kuko bamfatiye ku kiraro kandi umugezi wari wuzuye cya kiraro cya haraharagura. Ndavuga ati nimba rwanya bashobora kunterera mu kiraro bakanyica kuko n'ubundi bari bamfatiye ku kiraro neza iyo babishaka kwari guhita bajugunya mu kiraro. Yabageza kurwana nabo biranga baransaka icyo gihe bantumye amatelefone abiri n'ikofi yanjye harimo amafaranga 15,000 barangije bariruka. Noneho umunsi nanone ukurikiyeho hashize nk'icyumweru undi mugenzi nawe twakoranaga nawe bamufatira mu uyu muhanda. Icyo kibazo cy'umutekano mucya kirahari aho guhera saa ya saa moya n'igice kuzamura nta muntu ujya kumva ukumva induru ziravuze tugasa n'abasohoka tugiye gutabara tukabona n'abantu bari gutera kaci tukabatesha rimwe rimwe bakirukanka tukagerageza kubirukanka bakinjira mu ishyamba ryarya rya Muhe mwaribonye hafi y'ikibara cya Padiri niho bakunze kwirukankira. Kubera uburyo abo baturage bavuga ko bahangayikishijwe bikomeye n'ikibazo cy'utudutsiko tw'amabandi tubatangira tukanabambura, barasaba ko muri aka gace hakazwa amarundo kugira ngo abakoresha uyu muhanda bagire umutekano usesuye. Nyine ni ugukaza umutekano bakongeramo abandi b'abahomogadi bakabashyira muri no karitsiye yo mu kizungu cyane bakajya bakora nyine bakadufasha bakajyana nko mu gitondo. Ni ugukaza inzego z'umutekano cyane abajura bameze nabo bari gutera abantu kaci bihangayikishije abaturage. Icyakorwa cyihuse ni ugukangura inzego z'umutekano zigakaza amarondo ya hano ku buryo bukomeye pe. Naho ubundi ikibazo kirisereye kirakomeye ari mu mudugudu wa Muhe na Susa birakabije cyane.
umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ruhengeri Mukamana Jacqueline aremeza ku iki kibazo gihari koko ariko ngo barimo kugifatira ingamba zirimo gukaza umurundo muri aka gace mu rwego rwo gukumira utwo dusiko tw'amabandi dutangira abaturage tukanabambura. Ikibazo kirazwi ariko ubu ngubu dufite ingamba zitandukanye, turi kongera abanyerondo abadatanga insimburarondo, turi kubaraza irondo, kandi ikindi nuko nabwira zone twayihisemo kujya dukubanza tukareba ayo masaha bakunda guterera mu kaci, turi kongera na home guard rero kandi dushishikariza n'abandi batari gutanga insimburarondo kuyitanga. Ikibazo cy'udutsiko tw'amabandi gitwikirije roma azakambura abaturage muri iyi minsi kirimo kumvikana hirya no hino, aho bamwe mu baturage bavuga ko bishobora kuba birimo guterwa na rumwe mu rubyiruko rusa naho rwabaye imbere mukuru muri iyi minsi, kubera ko ngo benshi muri bo batagishobora kujya hirya no hino gushakisha imibereho bitewe no kubahereza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Gaston Nirembere, BTN TV. Muri iki cyumweru kandi twanyarukiye no mu ntara y'Iburasirazuba, aho bamwe mu bakorera imirimo mu gakiriro k'akarere ka Ngoma bavuze ko batewe impungenge n'ubuhaname bw'uyu muhanda ngo werekeza muri aka gakiriro, ibyo bavuga ko bishobora gushyira n'ubuzima bwabo mu kaga. Naho ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwavuze ko bwabagira inama yo gukoresha uyu muhanda bagakoresha uyu undi muhanda uturuka ku biro by'akagari ka Cyasemakamba ngo bityo ukaba wabafasha kugera muri aka gakiriro. N'inkuru ya Yusufu ubona bagenda. Aba bakorera imirimo itandukanye muri aka gakiriro k'akarere ka Ngoma bavuga ko kuba aka gakiriro ari gato ngo bituma rimwe na rimwe ibyo baba bakoze binyagirirwa hanze. Gakiriro nta sare gafite aho dushyira ibintu birangiye, niyo mpamvu wenda niyo mpamvu ari gato. N'ubu karuzuye n'umuntu aje ntiyabona ahajya, hari ibibanza bike. Birasaba nyine ko nk'ubu bakongera bakubaka amasare ku buryo nk'abantu nyine b'abashoramari umuntu akora ibintu akabona habitereka nyine abakiriya bakaza bagura batiriwe batanga komande keretse icyo badasanze gihari. Kuba ari gatoya ni gatoya kuko hanze hari abantu bariyo bataraza mu gakiriro, agakiriro kagutse abantu bose bari hanze bakaza bakiteranyiriza hamwe. Imbaho zirangirika kuko ntago kubakiye neza. Komande ntago dukora ibintu ngo tubitereke kubera ko nta sare tuba dufite y'ahantu byajya. Iyo nayo ni indi mbogamizi. Hakorwa iki? Ikintu cyakorwa numva tubashije kubona sare tukajya dushyiramo ibintu byarangiye nibwo twakora neza, n'akazi kakaba kenshi nk'uko akazi kaba ari gake kuko niba dukora komande ubwo yo nta komande ihari tuba twicaye kandi twagakwiye kuba turi gukora. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Mapambano Nyiridandi Siriyake yatangarije BTN TV ko aka gakiriro bari muri gahunda yo kukagura, ariko kandi ko bari gushaka ahandi aka gakiriro kakagurirwa bityo ko bari gushakisha ingengo y'imari izakubaka. Banza nta kwezi guciyeho basuwe tuganiriye biragaragara yuko koko bikenewe kubatswe bitewe n'ingengo y'imari yari ihari, ariko n'ubu abashaka gukorera mu buryo banganaga bagute bamaze kugira navuga ko umutungo wagenda wiyongera rero hari yo kugira ngo telefoni twakagura. Ubwo rero turabona n'igihe cyo kwaguka, ariko tukanatekereza mu buryo burambye aho kugira ngo kaguke gushaka n'akandi, naho kare gushaka n'akandi kari ahantu heza ku buryo kagira abagabanyuka bakajya muri ako kandi tubashaka ingengo y'imari. Aba bakora muri aka gakiriro k'akarere ka Ngoma bashimangira ko baramutse baguriwe aka gakiriro ngo byahindura ubuzima bwabo ndetse bikongera ishoramari muri aka gakiriro. Yusuf ubona bagenda, BTN mu karere ka Ngoma. Niko agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi ukabukira usiga inenge mvamahanga, iwacu hari abahanga bahanze akeza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga kitwa shine. Uzi ukuntu glycerine ya shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza, wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi? Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga.
Kubifuza kurangura, mwaduhamagara kuri 0735 45 68 91, maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwaye ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika, maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower, umuryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimantasiyo za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura, mwahamagara kuri 0788 30 68. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Aha ni nawe dusoreje amakuru yaranze icyumweru twari twabateguriye. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, nizera ko amakuru yabashimishije. Reka nshimire Ntwari Trésor twari turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma ndetse mu ikipe ngari yabateguye aya makuru 5 kuri 5. Ndabashimiye cyane. Bari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze mugire ibihe byiza.